Ambwa uracyara. Mbwa akazi. Abwaguriye mu mateke. Uracyara. Reka nkubwire, ni akabizu kawe nzi, nta hobe yawe nzi, mbese nta n'ikintu cyawe nzi, ntabwo wari wasohoka ubundi umariye. Mbese manza nsubize, turi mu nzu, ntabwo turi hanze, ntabwo nagusohokanye. Subira mu cyaro. Ntabwo ugomba gusubira. Umva. Wowe nyina gute? Wowe muri Kigali. I want problems always. Ugomba gusubira mu cyaro. Sohoka. Ntabwo nasubira mu cyaro kugira ngo Nzakodesha inzu nkanakugaburira. Twarakunaniye, njye nzakurera. Njye nakubwiye ngo ndebe ko nanjye mbashije kwirera. Genda. Yangegera iri kunsumbuha kandi ari njye wari uyitunze, ntibashije kwigurira ipantaro ya desa, none iranyirukanye. Ariko buretse sha, uretse uraza kubyishyurira. Si ubundi shebura, tuvugishije ukuri, urubona nzakumarira iki? Sha, nanjye sinzi pe. Ampaye nose ntacyo uzi. Wari wasohokana na rimwe. Nose ntabwo njya nkwereka urukundo? Ese urukundo, ubu nyereka urukundo, abandi basheri basohokana abasheri babo, ugasanga bagiye nko ku kigo Ampaye. gutembera, wowe. None se ubwo buriya ushatse kuvuga ko kuva twabana ntabwo uranyiyumvamo kubera ko ntaragusohokana? I don't want peace. Ndagukunda ariko sinzi kabisa. Kubera ko se uvuga ko ntazagusohokana, ubona mbuze iki? Ambwa uracyara. Mbwa akazi. Abwaguriye mu mateke. Uracyara. Ubundi sheri, ubuntu umariye iki? Ntacyo ngumariye. Ese ntabwo uri kundeba? Nta n'ikintu umariye. Kuba uri kundeba nabyo ntabwo bihagije. Reka nkubwire, ni akabizu kawe nzi, nta hobe yawe nzi, mbese nta n'ikintu cyawe nzi, ntabwo wari wasohoka ubundi umariye. Bayiga data, wowe ushaka ko bagusohokana birenze bino uko nanagusohokanye we? Ese ubundi umuntu aza gusohokana sheri we yambaye icyo ko wambaye? Mbese manza nsubize, turi mu nzu, ntabwo turi hanze, ntabwo nagusohokanye. Ego, reba gusohokana we, ese ubwo wasohokana umuntu wambaye gutya, wambaye iribaya? Ese bihuriye no kuba nagusohokanye? Ikibufa si ukuba wasohotse? Eh? Manza unsubize, turi mu nzu, ntabwo turi hanze. Turi hanze ariko nawe usa nabi. Aka nako gahe kigenaho, ako gahe kigenaho, basigaye barananiranye, baba bashaka kurya umuntu uduceri twe. Ah, Igihe cy'imbwa sha, igihe cy'imbwa kinkubite kinyirukane mu mujyi kandi ari njye wakizanyemo, imbwa nyagasugu. Cyangwa muba mushaka kugira ngo muba muri kuduteka imitwe mugira ngo tujye uduceri we, ndi uri kwita imbwa sha? Wahora n'iki wa mugabo? Sikundana ntanakibonye. Ntabwo ari we nari ndi gutuka, boss. Uzi ibintu bimbayeho hariya? Habaye iki? Hari akagabo nazanye hano mu mujyi, kumva, ariko ako kagabo karanyimbisha, kansohoye mu rugo rwanjye kandi njye wakazanye hano mu mujyi. Wamfashije kweri tukajya kugasohora, basi ngasubira mu rugo rwanjye. Yamaze. Niga ukuntu wagakwiye kunsubiza. Nose njyewe nshinzwe kugenda ndabatabarira abantu, ubundi ninde? Ninde? Eh, ninde? Nimba bakita ngo seruhaye. Ntazi n'izina rye. Mbashiriye aba si abatekamutwe. Cyangwa mwamfashije. Aba si abatekamutwe. Nyamara ibyo bintu ntabwo ari byiza. Reka nkubwire, niwanga kumfasha, uretse uzagira ingaruka nawe bizakugeraho. Buriya sheri, nta kuntu twamugirira impuhwe tukamufasha, ko nawe ushobora kuzagira ikibazo bakagufasha? Kanze ko ibigabo by'iki gihe aba ari igitekamutwe ra. Reba uriya afite impuhwe pe. Ntacyo, reka twumwumve. Sawa, ntabwo ni ukubera wowe kabetse sha. Nyereka uwo mugabo, ngwino unyereke uwo mugabo sha, nanyereka umugabo ngiye Mugabo, ngwereke. reka tujye kukakwereka. Wowe wamfasha tukajya kureba umuntu. Ntabwo bazi ukuntu umuntu. Ngwino ujye mu kumukwereka. Munyereke. Ngwino. Say they wise. Sha, kuri n'igisazi mwakomora wambaye ibirenge gusa, urukweto rumwe warusize. Urukweto naruzize ndi kwirukanka, ari kunyirukanka, noneho ndangije nanjye naramuteye ndusigaye. Ubu nimba ndi burubone, kandi kubona inkweto ku iki gihe birahenze wa mugabo. Ngwino tugende. Sheri, igihe wakoreye siporo ntabwo wari waruha, wajya ucishamo ukanatuza. Arimo hano, arimo hano, arimo hano, arimo hano. Aza shara amwereke. Arimo hano, arimo hano. Sheri, ko ndi kubona uri kwitanga, kari akagabo kakunaniye. Ako sha, ntabwo kananira sha, ntabwo kananira, ariko sha wasanga atari we mwana, wasanga atari. Wasanga atari we nyamara. Ntabwo ari we, ni igisazi sha. Kandi niwe wa Ntabwo ari we sha. Kandi ari we. Ntabwo ari we kandi. Ahubwo ute ari ikirana babwiraga ari ngikiri. Ntabwo ari we. Cyambaye nk'umuzendacyuma. Umva muzayoka ndababene wa. Sheri, uzi ko uri umuntu w'imbwa koko? Bagukubitira imbere y'amaso yawe kariya kagabo kangana kuri. Ko n'uruhara rwantumye. Rero uno munsi ndagukata no mu buzima no mu mara. Mbese chérie. Gashirira amenyo ndakure kandi ntuzongere no kuza.